Nyaboneka nyemerera nkubwire izi update zikomeje kugenda zitugeraho muri uyu mwanya n'ahandi ziraza kutwerekeza usebye mu mujyi wa Goma aho ibintu bikomeje kudugera ndetse no gufata indi ntera aho kugeza amagingo aya ngaya abatari bakeya abakomeje kugenda by'umwihariko bagaragaza by'umwihariko ubwicanyi bukomeje kugenda bukorerwa abasivile uyu munsi rero by'umwihariko ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru umwe mu basirikare bo muri FIDC ni mu ngabo za Repubulika Demokarasi ya Congo yaje kurasa abasore bagera muri babi cyangwa abaturage babiri hano mu mujyi wa Goma ibi kandi bibaye mu gihe by'umwihariko abasirikare ba hano muri Goma baherutse gusabwa n'inzego nkuru z'ubuyobozi bw'intara cy'Ubuye Majyaruguru ko nta musirikare n'umwe uzajya uba atari mu kazi uzajya uba wemerewe by'umwihariko kuba yagendana icyitwa imbunda ariko kandi iri tegeko ryabanje kuza risabwa kubahirizwa n'abawazarindo ndetse n'aba FDLR ariko kandi kagerageze kuba FIDC ibi ngibi kandi byiyongeraho kuba by'umwihariko uzajya ufatirwa mu bikorwa by'urugomo kwica ubusahuzi ndetse n'ibindi bijya gusa n'ibyo ngibyo by'umwihariko azajya akoreshwa by'umwihariko ibikorwa bijya bitandukanye ndetse mu bihano azajya ahabwa hakaba hagomba kuzajya hagaragara ramo ibigendanye n'igihano cy'urupfu muri rusange ariko ibi byose rero nubwo byashyizweho no ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo birasa naho nta kintu na gito byigeze bitanga dore ko ahubwo kugeza amagingo aya ngaya ababubizwaga wagira ngo nibwo bahawe rugari rwo kubikora muri rusange nyamara igihano cy'urupfu cyari cyarasubijweho cyangwa cyari kimaze gusubizwa nyuma y'imyaka igera kuri 10 hano ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo gisa n'icyari cyaravuyeho nyuma y'inama y'abadepite yaje gusaba yuko President Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nawe yateraho kashi kugendanye ni cyo kirego muri rusange ariko kandi biza kurangira nawe ubwa byemeje bibwira yuko hari bimwe mu bishobora kuzatuma by'umwihariko bamwe mu baturage n'abasirikare batinya gupfa ahubwo bakigengesera ku mutekano w'abaturage ariko kugeza ubu ngubu igoma biragaragara neza yuko umutekano utifashe neza aho kugeza amagingo aya ngaya bizanyene kuba ufite telefone ya smartphone kuba ufite umugore mwiza kuba ufite amafaranga ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye ibi byose biri mu bintu bishobora gutuma by'umwihariko niyo walala utari bwirirwe cyangwa se niyo wabwaza kwirirwa utari burare muri rusange inkundura rero ikomeje kuba mu gihe by'umwihariko abasore baje kugira gutya bakaza kugenda nabo bahita bakubitiza akabwana uyu musirikare ni mu gihe kandi urugendo rukomeye cyane rwa 23 rwaje kugenda rubera mu bice bigiye bitandukanye byano muri Rucuro bivuga ko rwaje guhamura inzego z'umutekano za Repubulika Demokarasi ya Kongo baza kubona yuko burya M23 ifite amaboko mashya kandi ifite abayishyigikira ni nako kandi umunsi ku munsi ikomeza kugenda yakira bamwe mu bantu bakomeje kugenda bayiyungaho banashaka yuko bashobora kuba bakorana muri rusange ikaza mu makuru y'ibiganiro byacu by'umwihariko aherereye hose buri hano mu Rwanda by'umwihariko mu mujyi wa Kigali mu rusaza bw'u Rwanda murengera bwaryo amajyepfo ndetse n'amajyaruguru ubungurikirano ku mugabane wa Afrika ku mugabane w'Uburayi Asia Australia Amerika ndetse n'ahandi hose uherereye hirya no hino mu isi mwifurije kugubwa neza kandi mwifurije amahoro y'Imana cyane nkubwira ngo nyaboneka niba utarakora subscribe cyangwa se sabone kuri YouTube channel yacu igiye niki kandi subscribe kandi like amakuru n'ibiganiro byacu bashe no kuzajya ubisangiza ku nshuti zawe ibi byose bizajya bidufasha mu gudutera inkunga by'umwihariko ndetse no kudutera ko haje iyo kuba tugomba kuzajya dukora buri munsi nk'ibisanzwe aha niho honyere ushaka kuzajya ukurikira amakuru agiye atandukanye yibanda ku mutekano politike diplomasi ndetse n'ibindi ikaze rero by'umwihariko aho tugiye kurebera hamwe aya makuru akomeye cyane akomeje kugenda avugwa mu rusange ni umujyi wa Goma kugeza amagingo aya ngaya washyizwemo akangari k'abasirikare benshi cyane rwose ariko kandi kugeza amagingo aya ngaya ibikomeje kugenda bigaragariramo n'ubundi bikabigaragaza neza yuko abasirikare bane ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nta kintu na gitoya cyangwa se batigeze babasha by'umwihariko kuba bakora ibishoboka byose kugira ngo babashe kuba barinda umutekano by'umwihariko w'abaturage nk'uko bikomeje kugenda bigaragara muri rusange abatari bake hano ku butaka bwa Kongo bakomeje kugenda bashimangira bagaragaza neza yuko bakomeje kugenda bababazwa ndetse babangamirwa n'umutekano ukomeje kugenda udogera ndetse n'impfu za hato na hato zikomeje kugenda zibasira abaturage guhera by'umwihariko mu mpera z'umwaka wa 2023 twasoje ukaza n'ubundi ukagera nyuma ya President Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo amaze gutangarizwa by'umwihariko ko yatsinze amatora y'umukuru w'igihugu ibintu byarushije kuba bibi cyane by'umwihariko abatavuga rumwe nawe bakomeje kugenda bagaragaza impungenge ndetse barashimangira yuko by'umwihariko iyi manda ya Tshisekedi y'imyaka 5 ishobora kuzahura n'ibibazo bikomeye cyane ndetse bigakubitira ku baturage batamwumva
nyuma yuko rero abazayendo bakomeje kugenda bahangana ku buryo bukomeye cyane n'umutwe wa 23 mu ntara kivu y'amajyaruguru, ariko ku kigero cyagaragaye rwose 100% bakaba baratsinzwe uberekeje mu mujyi wa Goma. Babashije kwerekeza mu mujyi wa Goma rero by'umwihariko mu gihe uyu mujyi wa Goma ubwawo usa naho wafungiranywe cyangwa se uri muri guma mu rugo, dore ko ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye bisanzwe bihana imbibi n'uyu mujyi wa Goma byamaze kugenda by'umwihariko bifungwa n'umutwe wa 23, haba ibyaturutswagamo ibyo kurya ndetse n'ibinyobwa n'ibindi bigiye bitandukanye byatumaga muri uyu mujyi ubuzima bubasha koroha. Ubu ngubu ibintu byamaze gusa naho bihinduka ndetse kugeza magingo aya ngaya amakuru arashimangira ko inzara ivuze ubu ndetse ibyo kurya n'ibindi bigiye bitandukanye hano mu mujyi wa Goma ngo bibona umugabo hagasiba undi, ndetse abatari bacya bakaba bakomeje kugenda bashimangira ndetse banavuga yuko by'umwihariko abatari bacya no ku butaka bwa Congo ari nayo mpamvu bahisemo gahunda igendanye no kwiba cyangwa se igendanye no kuba bashimuti by'abandi muri rusange. Icyakora by'umwihariko ku rundi ruhande ntabwo biri kugenda bibahira, dore ko abaturage n'abandi basivile n'imiryango igiye itandukanye n'urubyiruko rwano muri Goma nyuma yuko mu minsi mike ishize bari bamaze kugenda bateguza igisa n'imyigaragambyo. Ubu noneho kuri iki gicamunsi cyo kuri iki cyumweru tariki ya 21 y'ukwezi kwa kane umwaka w'2024 by'umwihariko mu mujyi wa Goma nyuma yuko umusirikare yari amaze kurasa abantu bagera kuri 2 mu mujyi rwagati, by'umwihariko abasore bagiye batandukanye n'abandi baturage bamusumiye. Ikintu cya mbere bamukoreye barabanje bamukuramo imyenda cyangwa se uniforme by'umwihariko cyangwa se tene ya FIDC yari yambaye, bamwambura imbunda barangije baramukubita ku buryo bukomeye cyane Draco ngo bakoresheje imbaraga z'umurengera bari kumukubita. By'umwihariko amashusho ndetse n'amavideo yakomeje kugenda ajya hagaragara arashimangira ndetse akanerekana neza yuko by'umwihariko ibyo bamukoreye cyangwa se uburyo ibintu byaje kugenda by'umwihariko bimera ngo yaje kugenda avirirana ku buryo bukomeye cyane. Ibyo benshi bashingiye bashimangira yuko by'umwihariko ngo adashobora no kuza kubaho muri rusange. Ibi kandi bibaye mu gihe mu minsi yashize nanone abaturage bongeye kwigaragambya higanjemo abaturiye muri mu gace ka Mugunga kabarizwamo inkambi isanzwe ibarizwamo abahunze by'umwihariko bava mu bice bya Sake. Iki gihe n'ubundi ubwo bigaragambyaga n'ubundi umwe mu basirikare wo muri FIDC yaje gushaka kubakura mu muhanda. Iki gihe nta kindi cyatumaga bigaragambya n'ubundi usibye ubwicanyi bwari bukomeje kugenda bukorwa na bamwe mu basirikare bo muri FIDC n'abazarendo. Iki gihe n'umujinya mwinshi baramufashe rero by'umwihariko baramwicira ubwe baramurangiza, ibyatumye kugeza amagingo aya ngaya hano ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ibintu bikomeza kugenda bihindura isura ndetse abatari bakeya bakaba barakomeje kugenda bashimangira ndetse banagaragaza neza yuko umutwe wa 23 ngo mu gihe utabuje gutabara ngo nabo ubwabo ndavuga abaturage bashobora kwikorera akazi kose muri rusange. Kugeza amagingo aya ngaya rero muri mujyi wa Goma ubu ngubu agafika ruta kandi karakamira na bitavuze ngo ni umusirikare, abasirikare nubwo bagira gutya bakarasa abaturage benshi ariko rimwe na rimwe abaturage nabo hari igihe bagira umujinya ugasanga by'umwihariko bashatse kwihorera muri rusange. Nyamara uyu mujyi wa Goma wuzuyemo abasirikare bajya batandukanye biganjemo abarundi, abo muri FIDC, abawazarindo n'abandi bajya batandukanye biganjemo abacancuro ndetse n'abo muri Sadeke, ariko ntibibuza yuko by'umwihariko umuturage yicwa umunsi ku munsi cyangwa se agahura n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye nk'uko bizakomeje kugenda bigaragara muri rusange. Gusa ku ruhande rwa 23 by'umwihariko nabo bakomeje kugenda bashyira imbaraga zose zishoboka mu rwego rwo kugira ngo babashe kureba yuko by'umwihariko babasha kubohora ndetse no gutabara abaturage baturiye muri uyu mujyi wa Goma. Ku munsi w'ejo rero bongeye guca amarenga ashimangira ko barimo kubaka ubushobozi ndetse n'imbaraga zigiye zitandukanye ndetse n'icyizere mu baturage nyuma y'urugendo bakoze bava mu bice bigiye bitandukanye bye bimaze iminsi biberamo icyo twakwita nk'amahugurwa. Bakaba bererekezaga ku ngoro nkuru cyangwa se ku biro byabo biri mu byo twakwita bikuru cyane uhereza abonagana ukerekeza za Rucuro, ariko ibyo bari bariho ni ibya Rucuro aho baje kugira byinshi cyane bagiye bagenda batangaza ndetse kugeza amagingo aya ngaya akaba ari imwe mu byaje kugenda by'umwihariko bituma Repubulika Demokarasi ya Kongo ubwayo ikomeza kugenda ishimangira ndetse inagaragaza neza yuko yaje kugenda igira ubwoba bukomeye cyane muri rusange. Ni Repubulika Demokarasi ya Kongo rero yaje kugenda ishimangira ndetse inatangaza neza yuko ubwayo yaje kugenda igira ikibazo gikomeye cyane, ndetse abatari bake baza kugenda bashimangira yuko ku gikorwa baje kugenda bakora n'ubundi ngo cyaje gukanga by'umwihariko bakaba baje kugenda bashimangira ndetse banavuga yuko kugeza magingo aya ngaya gikorwa baje gukora cyaje gukanga ndetse
by'umwihariko no gutuma ihuriro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ryongera guhungabana ku buryo bukomeye cyane, ndetse ubu ngubu amakuru ahari akaba ashimangira ko byaje gutuma hano ku butaka bwa Kongo bongera gukora ibishoboka byose mu rwego rwo kugira ngo hano ku butaka bwa Kongo by'umwihariko uyu mujyi wa Goma ubashe kuba washyirwamo cyangwa se ubashe kuba by'umwihariko wazanamo ubundi mwuka mwiza, cyangwa se bashyiramo imbaraga mu kurinda nk'uko bikomeje kugenda bigaragara muri rusange. Kugeza ubu ngubu rero abatari bakeya bakomeje kugenda bashimangira ko umutwe wa M23 nyuma y'urugendo baje kugenda bakora ku munsi w'ejo n'ubundi rwaje gusiga ihoro ry'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bongeye kugenda abashimangira, ndetse banagaragaza neza yuko ibyaje kugenda biba cyangwa se ibyaje kugenda bitangazwa n'amashusho yakomeje kugenda agaragara n'ubundi ngo yaje kugaragaza neza yuko ari amarenga yo kwinjira mu mujyi wa Goma rwagati muri rusange. Ni nako kandi abaturage baturiye mu mujyi wa Goma bwabo nabo bashimangira ukabona ko bafite inyota yuko by'umwihariko ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakabaye binjira muri uyu mujyi wa Goma, hanyuma bakaba babasha gutabara abaturage nyuma yuko bakomeje kugenda bahura n'ibibazo bigiye bitandukanye. Abayobozi ba M23 rero bakomeje kugenda n'ubundi batanga ubutumwa bugiye butandukanye, ndetse bakomeza kugenda bashimangira ndetse banagaragaza neza yuko n'ubundi ibikomeje kugenda bigaragara amaherezo bishobora kuzarangira n'ubundi umutwe wa M23 ushimangiye ndetse ukazana hano muri uyu mujyi wa Goma ukaba wafata n'ibindi bice bigiye bitandukanye. Abaturage rero n'ubundi bakomeje kugenda batakamba, ndetse ni nako kandi ku ruhande rwa M23 bakomeje kugenda bakira bamwe mu basirikare bashya n'abandi banyapolitiki bagiye batandukanye biganjemo n'abandi bari ku ruhande rwa Président Félix Antoine Tshisekedi Chilombo. Reka dukomeze dukurikirana andi makuru, ariko nkwibutse gukora subscribe cyangwa se abone kuri YouTube channel yacu kugira ngo ubashe kuzajya ukurikira amakuru n'ibiganiro byacu.